Somo rya 15 mu gitabo al-40 fi mabani al-islam wa qawaid al-ahkam al-40 an-nawawiyya cha imam abi zakariya yahya ibn sharaf an-nawawi ash-shafi'i ariko iri somo rikaba riri mu nyongera za ibn rajab ibn al-hanbali rahimahullahu ta'ala. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله وعلى آله وأصحابه ومن ولا نموغو شمير الله سبحانه وتعالى نموغو سبير مهر نمج الشيخ نموغو محمد صلى الله عليه وسلم نابي ونبسان جلن جندوبي نوزا جلن جلن جمتابو كزاجي زاكم موسوي مروكا دو سويتكا كدو شرامورا ونغابو bavandimwe iri somo ryacu ryo kuri inshuro muri iki gitabo cya al-40 an-nawawiyya ni isomo rya hadithi zindi ziyongera kuri iki gitabo ariko zikaba ari hadithi nazo zibarirwa mu gitabo al-40 an-nawawiyya nyuma yo kongerwamo n'umumenyi ukomeye Ibn Rajab rahimahullahu ta'ala aho yongeyeho hadithi 8 akazigira hadithi 50 nazo zikaba ari hadithi 8 zitoranyijwe neza n'ubushishozi buhambaye cyane ku buryo benshi mu bamenyi na banditsi b'iki gitabo cyangwa se abagicapa ari gake ko ushobora gusanga bagicapye cyangwa se ngo bacyandike basize izi hadithi 8 za Ibn Rajab yongeye muri kino gitabo. Ibyo no kubera agaciro kazo no kuba ari hadithi koko zuzuriza hadithi 40 bityo agaciro k'iki gitabo kakarusha kuba kanini cyane. Aha umwanditsi rahimahullah Ibn Rajab rahimahullah aravuga ati al-hadithu الثالث والأربعون أها ابن رجب أبي فقه كبيركو إمام النووي رحمه الله ويقرتي كري الثاني والأربعون يمرونين نكبري هانما ابن رجب أشره الحديث الثالث والأربعون أرفقتي عن ابن عباس رضي الله عنهما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم بفويكو عبد الله بن عباس رضي الله عنهما إمان منيش مروينسي أرفقتي إنهم إيمان محمد صلى الله عليه وسلم يرفز إتي ألحق الفرائض بأهلها فما أبقت الفرائض فلأولى رجل ذكر خرجه البخاري ومسلم أتي ألحق الفرائض بأهلها مجي مها إميقواني بانيريو إي نحديثي يومي هاركو مبجانيني زنغورة numubijyanye no kugenera buri uzungura wese icyo yagenewe n'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala n'intumwa Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama kubera ko ubusanzwe izungura ni umwihariko ku Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala hanyuma intumwa sallallahu alayhi wa sallama ikaza ibi sesengura ariko ibyuzuriza naho ubusanzwe imigabane muri mu izungura yose yavuzwe n'Uwiteka mu kugaragaza agaciro n'uburemere bw'iki kintu. Ahangaha intumwa imaniti rero muhe buri nyir'umugabane muri babandi bazungura fama abqatil faraid naho ibizasaguzwa na banyiri imigabane igihe buri nyir'umugabane yamaze gufata imigabane ye akagira igisigara fali awla rajulin dhakar kiye gihabwa uwa hafi kurusha abandi muri babagabo witabye imana cyangwa se babandi bafitanye isano rya hafi kurusha abandi mu bitwitabye Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala baje bahabwa ibyasigaye mu mitungo. Ahangaha iyi hadithi twayivugaho byinshi ku bijyanye n'izungura ariko izungura rishakirwa mu bitabo byaryo kubera ko naryo ni isomo mu masomo akomeye mu idini y'Uwisilamu by'umwihariko muri fiqhi ya kisilamu kubera amenshi mu mategeko arigenga na byinshi mu bisobanuro birigize bityo bikaba byiza ko umuntu arishakira mu muryango waryo by'umwihariko. Ibijyanye n'izungura no kuzungura n'ubumenyi mu bumenyi budasanzwe bugaragara muri idini ya Islam bikanagaragaza n'ubutabera bw'idini ya Islam aho kera izungura ritakorwaga ahubwo habaga hari uri buze kwikubira imitungo cyangwa se abantu bakayikubita imigwi bijyanye n'imbaraga bafite mu muryango badashingiye ku masano no kukuri uko ariko kose ahubwo ari imbaraga zaba ari z'ubuyobozi cyangwa se iz'imitungo cyangwa iz'umubiri akaba ari byo bashingiraho bikubira ibyasizwe n'uwitabye Imana. Ubumenyi ni mu bumenyi nanone kandi buri mu bumenyi bwa mbere buzavanwa mu idini cyangwa se buzabura muri no si Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala kubera ko mu bimenyetso by'imperuka nuko ubumenyi bw'idini buzabura kugeza ubwo na Qur'ani nayo izahanagurika. Angaha
abamenyi cyangwa se intumwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam igaragaza ko aribwo ari buri mu bumenyi buzabura mbere y'ubundi bwose ngira ngo n'ubu ngubu wabireba neza ashobora kubibona mu buryo busesuye aho ushobora gusanga benshi mu bavuga butumwa ntago mvuze abayisilamu ahubwo ndavuga abavuga butumwa nabiyita abamenyi ba kisilamu by'umwihariko mu bice ubumenyi ari bukeya nk'ibi bice byacu ushobora gusanga umubare munini kurusha uwundi badasobanukiwe nabo ubwabo ibigendanye n'izungura bityo iyo uwigisha adasobanukiwe uwigishwa we ujye wivugira ibyo ushatse kubera ko iyo umwigisha ntacyazi icyo gihe uwe nawe nta na gake abazi ashobora no kutamenya ko n'iryo somo rihari cyangwa se nayo mategeko ko adahari hanyuma wa wundi wakigishije akaba nawe azi ko bihari gusa ariko atamenya ngo bigengwa n'iki birangwa n'iki harimo ibiki avugwamo ibiki bikorwa bite n'ibindi nk'ibyo ngibyo kugira ngo abashe gufasha babandi bamugana mu bayisilamu umwe mu basizi bamenyi ba kisilamu yavuze agena anavuga imirongo y'ubumenyi aravuga ati wa anna hadha al-ilma makhsusun bima qad sha'a fihi 'inda kulli al-ulama bi annahu awwal 'ilmin yufqadu fi al-ard hatta la yakadu yujadu wa anna zaydan khussa la mahala bima habahu khatam ar-risala agaragaza ko ubumenyi ari bwo bumenyi nkuko abamenyi babizi babiziranyeho ko ari bwo bumenyi bwa mbere buzabura mu bumenyi bw'idini ya Islam hanyuma muri buno bumenyi umwihariko kurusha abandi azaba cyangwa se abamenyi mu bamenyi baruta abandi muri ubumenyi ni Zaid radiyallahu anhu Zaid ibn Thabit radiyallahu anhu aho intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wasallam yavuze ati afradukum Zaid ubarusha kumenya faraid ni bumenyi bw'imigabane n'izungura ni Zaid ahangaha tutwavuga bimwe mu ncamake zigize ubumenyi muri rusange hanyuma umuryango wo kubufungura nyagasani naramuka dutije ubumenyi akadutiza n'umwanya n'igihe tuzabiganiraho kubasha bw'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala bimwe mu mategeko y'ibanze nuko impamvu zituma umuntu azungura mugenzi we ubusanzwe muri Islam n'eshatu iya mbere bayita an-nasab kuba abantu bafitanye isano isano ni imwe mu mpamvu ya mbere ituma umuntu azungura undi iya kabiri niyo bita asababu impamvu ituma abantu bazungurana ariyo gushyingirana bamwe bamenye bakayita nikah cyangwa se gushyingiranwa ibijyanye no gushyingiranwa nabyo nibyo bituma abantu bazungurana hanyuma indi ni alwala aricyo ariko kurekura umucakara iyo umuntu yarafite umucakara akamurekura iyo uyu mucakara yitabye imana ntabo kumuzungura afite umutungo we utwarwa na sebuja n'uwahoze ari sebuja uyu nguyu wamurekuye hanyuma nanone hari impamvu zituma umuntu atazungura muri zo nazo neshatu iya mbere ni katli iyo umuntu yishe mugenzi we ntago muba muzungura azamo bityo umubyeyi yishe umwana we cyangwa se umwana akica umubyeyi cyangwa umuvandimwe akica umuvandimwe ahangaha ni haramu muri Islam nta nubwo byemewe ko uyu wishe azungura uwishwe ntago byemewe ko uyu wishe azungura uwishwe ibi ni no gufunga umuryango kugira ngo abantu batazagira ubuhahara bw'imitungo bakaba bakica bagenzi babo cyangwa se ngo barengere bagenzi babo kugira ngo basigarane banazungure imitungo yabo iyindi mpamvu ya kabiri ni ikhtilafu din gutandukana kw'idini iyo abantu batandukanye mu idini umwe ari umuyisilamu undi atari umuyisilamu abangaba ntago bazungurana kubera ko umuyisilamu ntazungura utari umuyisilamu n'utari umuyisilamu ntazungurwa n'umuyisilamu umuyisilamu ntazungura utari umuyisilamu n'utari umuyisilamu ntazungurwa n'umuyisilamu bityo iyo abantu batandukanye idini ahangaha isano ryo kuzungurana muri isilamu naryo riba ridahari iya gatatu ni arriqa ni ubucakara iyo umuntu ari umucakara ntago azungura iyo umuntu ari umucakara ntago azungura nta nubwo azungurwa kubera ko umucakara we nibye biba ari imitungo ya sebuja bityo uramutse umuzunguye uramutse ushatse kumuzungura ni nkaho waba ugiye gutwara imitungo ya sebuja nanone kandi umuzunguje ukamuha imitungo yizungura ni nkaho uyihaye sebuja bityo ukaba usa nkaho uyitaye kubera ko nta kamaro yamugirira bityo umucakara nawe ntago azungura mu idini ya Islam mu yandi mategeko rusange twashingiraho tuvuga mu ncamake gusa mu bijyanye n'izungura nuko mu izungura ubusanzwe rya kisilamu ubusanzwe igitsina gabo cyangwa se umugabo afata ibikubye kabiri iby'umugore
afata ibikubye kabiri iby'umugore, yaba ari umuhungu na mushiki we, yaba ari abana w'umuhungu n'umukobwa, yaba ari umubyeyi w'umugabo n'uw'umugore, ahangaha hose muri rusange nyagasani Allah subhanahu wa ta'ala agenda agaragaza ibice bigize izungura, akagaragaza ko umugabo afata ibikubye kabiri iby'umugore muri ibyo bice byose. Muri ibyo bice byose no mu tandukana ryose, gusa gake gusa niho abantu bashobora kunganya muri muri ya mitungo y'izungura, by'umwihariko ku bavandimwe bahuje nyina. Abavandimwe bahuje nyina, nyagasani Allah subhanahu wa ta'ala niwe avuga agira ati fa in kanu akthara min dhalika fahum shuraka fi thuluth, niba ramuka barenze umwe ari benshi ari bo bari buze kuzungura fahum shuraka fi thuluth, abangaba bazahurira kuri kimwe cya gatatu, bityo ahangaha bose baranganya na rimwe aho bashobora kunganya nkuko nanone Zaid radiyallahu anhu we na Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu babigaragaje ubwo bazunguzaga mu byo bita mas'alat al-musharaka, mu byitwa al-musharaka cyangwa se mas'alat al-himariya, nabandi bakayita mas'alat al-hajariya. Aha bahaye abavandimwe kwa se na nyina n'abavandimwe kwa nyina bose babaha kimwe cya gatatu bakigabana baringanyije. Aha ni igihe umuntu yitabye Imana agasiga umugabo, agasiga na nyina n'abavandimwe be kwa nyina, icyo gihe hanyuma n'abavandimwe be kwa se na nyina, icyo gihe ahangaha nk'uko Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala bivuga ko walakum nisfu ma taraka azwajukum illam yakun lahunna walad, muzajye muhafata kimwe cya kabiri cy'imitungo y'abafasha banyu, abagore banyu bitabye Imana igihe nta rubyaro bari bafite, icyo gihe umugabo abona kimwe cya kabiri, hanyuma nyina akabona kimwe cya gatandatu, nk'uko Qur'an nayo ibigaragaza ati falaha nisfu فإن كان له إخوة فلها نصف. Naramuka afite abavandimwe, umuntu naramuka apfuye afite abavandimwe, nyina ajya afata kimwe cya gatandatu, bityo umugabo yafashe kimwe cya kabiri, nyina yafashe kimwe cya gatandatu, hanyuma na nyagasana akavuga ati ku bavandimwe akavuga ati fa in kanu akthara min dhalika fahum shuraka fi thuluth, niba ramuka ari benshi abavandimwe kwa nyina bajye bahurira kuri kimwe cya gatatu, bityo ufashe kimwe cya kabiri ugafata kimwe cya gatandatu, ugafata na kimwe cya gatatu, kimwe cya gatandatu guteranyaho kimwe cya gatatu bihwanye na kimwe cya kabiri, icyo gihe umutungo uburangiye, hanyuma hakaba hasigaye n'abavandimwe bo kwa se na nyina. Ahangaha ni iki kibazo cyaje kwa Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, arangije amaze kubagabanya gutya abavandimwe kwa se na nyina bamubaza bati ya Amir al-Mu'minin, umuvandimwe wacu kwa se na kwa papa na mama tubuze icyo tumuzungura mu gihe abavandimwe be kwa nyina bamuzunguye, baramubwira ngo haba anna ummana tazawajat himaran, ati fata nkaho mama yarongowe n'indogobe, hanyuma ubifate nkaho atigeze arongorwa, natwe tugire nk'abavandimwe kwa nyina. Umar ibn al-Khattab ahindukira areba Zaid ibn Thabit, hanyuma Zaid aramubwira ati nibyo ya Amir al-Mu'minin, nibyo bahurize muri icyo kimwe cya gatatu cy'abavandimwe bakwa nyina, hanyuma bose bakigabane. Umar ibn al-Khattab abikora gutyo. Izo ni zimwe muri masaili cyangwa se ni bimwe mu bibazo bike bigaragaza cyangwa se byigaragazaho abagore n'abagabo cyangwa se igitsina gore n'igitsina gabo bashobora gufata ibingana. Ibi ngibi ntabwo ari ugukandamira igitsina gore muri Islam, ahubwo idini nk'uko ari ibigeragezo mu byiza n'ibigeragezo mu bibi, nuko idini ari uguca bugufi no kumva no kumvira, niko nk'uko nguko bimeze. Nubwo hari zi nyinshi mu mpamvu na bimwe mu bisobanuro byagutse bigaragaza ko umugabo abagomba gufata byinshi kurusha umugore na kamere muntu, ariko ibigena inabyemera, yewe n'ibibazo bibaho nyuma yo kugabana cyangwa se mu miryango, byose bigaragaza ko umugabo akwiye kubona byinshi kugira ngo azabone uko yita kuri wa muryango. Bityo ibyo ngibyo kabone nubwo byaba nta yindi mpamvu ihari usibye gusa kumvira itegeko n'ibwiriza ry'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala, nk'uko nyagasani yakubujije kunywa inzoga akagutegeka akakwemerera kunywa ji, akakubuza gusambana akakwemerera gushaka n'ibindi nk'ibyo ngibyo, ukabyumva ukabyemera ni nka kugomba no kumva n'ibindi byose mu mategeko, kandi
ntago umwemera mana yagaragara hagati ye n'indyarya hatabonetse amwe mu mategeko rimwe na rimwe amuremerera ku mutima ariko akayumva akayumvira kubera ko ari umugandukira mana. Mu yandi mategeko rusange mu bijyanye n'izungura harimo ko abantu batanu batajya bahagarikwa mu izungura. Abantu batanu ntibajye bahagarika kwa mu izungura nta nubwo bajya bagura umutungo kuri wa wundi witabye Imana. Uwa mbere ni umwana w'umuhungu, uyu ntajya abura umutungo mu mitungo y'ababyeyi iyo hagize uwitaba Imana. Umwana w'umukobwa ntajya abura uko byagenda kose mu mitungo y'ababyeyi iyo bitabye Imana. Umubyeyi ntajya abura uko byagenda kose ku mitungo y'umwana iyo yitabye Imana. Umubyeyi w'umugabo n'umubyeyi w'umugore ariwe wa kane ntajya abura uko byagenda kose ku mwana witabye Imana. Hanyuma nanone umwe mu bagore hagati y'umugore cyangwa se umugabo umwe muri bo, ni ukuvuga ngo iyo hagize umwe muri bo witaba Imana mugenzi we byanga byakunda ntashobora kubura mu mitungo. N'aba bantu batanu iyo bahuye nabo bose baba bagomba kubona iyo biri buze iyo hari uwitabye Imana. Bityo iri naryo ni irindi tegeko mategeko rusange. Hageze ikibazo cyiza, hari umwe muri abangaba wasigaye mu basigaye ntago ashobora kubura kubera uwari wese. Ariko urugero se wabo, urugero umuvandimwe, urugero umwuzukuru n'abandi, abo ngabo bashobora kuburizwamo cyangwa se basekuru bashobora kuburizwamo bitewe n'abari imbere yabo babarusha imbaraga kubera ko izungura muri Islamu rigendera ku buremere bw'isano. Irindi tegeko mu mategeko rusange nuko hari abantu bagomba kuzungura bashingiye ku migabane bahawe n'uwisilamu na Qur'an, hanyuma hakaba ari n'abigarurira imitungo yasigaye igihe ima ari bonyine bagatwara imitungo yose. Urugero nk'umwana w'umuhungu aramutse umubyeyi yapfuye agasiga umwana w'umuhungu gusa, iyi mitungo yose arayitwara, ntago ari ngombwa ko base wabo cyangwa se undi wari wese aza gukora muri ya mitungo ko byarangiye, cyangwa se akagira ibyo batwara igihe banyiri imigabane bamajije gufata hakagira ibisigara. Urugero umuntu aramutse wenda urugero apfuye agasiga mushikiwe na se wabo, icyo gihe mushikiwe atwara kimwe cya kabiri, hanyuma ise wabo agatwara imitungo isigaye. Bityo nuko nguko cyangwa ni ayo namwe mu mabwiriza agenga izungura yaganirwaho mu isomo ry'izungura. Wallahu a'lam. Umwanditsi rahimahullah aravuga ati al-hadithu ar-rabi'u al-arba'un, hadithi ya 44, hadithi ya 44, an Aisha radiyallahu anha an Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam qala, bivuye kwa Aisha radiyallahu anha Imana imwishimire ko intumwa y'Imana Imana iha amahoro n'imigisha yavuze igira iti ar-rida'atu tuharrimu ma tuharrimu al-wilada, kharrajahu al-Bukhari wa Muslim. Ati ukonsa no konka ibere rimwe biziririza ibizirizwa n'ubuvukane. Ukonswa no gusangira ibere rimwe biziririza ibizirizwa n'ubuvukane n'ibizirizwa n'isano. Ahangaha ni kubijyanye no gushakana hagati y'abayisilamu n'abayisilamu kazi cyangwa se hagati y'abantu. Abantu nyagasani Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala yagennye uburyo abantu bashyingirana n'uburyo abantu babana mu bijyanye no gushyingirwa. Ahangaha bikaba ari nabyo bigenderana na rimwe n'amategeko yo guherekeza no kugendana ibyo bita al-mahram al-mahramiya. Ibi ngibi bigendana cyangwa se bishingira ku masano y'abantu bafitanye mu bijyanye no kuvukana, nanone bigashingira ku masano y'ibijyanye no konka ibere rimwe. Bityo iyi hadithi ikaba ari hadithi muri hadithi zikusanya menshi mu mategeko, kubera ko iyo wamejeje kumenya abo utemerewe mu masano mu isano ryawe no mu bisanire byawe, icyo gihe uhita umenya neza ko nabo munsi ibere rimwe, abangana nabo cyangwa se abaringaniye nabo kuri rwa ruhande rwo konka ibere rimwe nabo ubutabemerewe. Ubusanzwe impamvu ziziririza umuntu kuba yashaka umugenzi we ubusanzwe muri Islamu zibarebye abari isano, icyo bita an-nasab ni isano, iya kabiri niyo bita asababu, impamvu muri za mpamvu zituma umuntu atemera gushaka mugenzi we cyangwa se akemererwa akamwemererwa nko kuba yamubera mahram. Duhereye kuri an-nasab, sababu nayo irimo ibice bibiri ariko reka tugendere ku murongo. Duhereye kuri an-nasab, duhereye ku bijyanye n'isano, abantu barindwi bo Qur'ani yavuze n'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala yavuze muri Qur'ani, abo ngabo ntago bemerewe gushakwa. Wa mbere Qur'ani ivuga yavuze ngo ummahatukum,
ba mama banyu bababyara uyu nguyu kirazira ntago umuntu amushaka burundu ntibinabaho nuko umuntu ashobora gushaka nyina aravuga ati nyagasana aravuga ati wabanatukum abakabiri ni abakobwa banyu abana banyu abakobwa kirazira kikaziriza muri islam ntago umuntu ashobora gushaka umukobwa we aravuga ati wa akhawatukum nabashiki banyu nabo ntibashobora kushakwa uko byagenda kose wa ammatukum nabanyogosenge banyu aba nabo ntibashobora gushaka uko byagenda kose wa khalatukum na banyoko banyu nabo ntibashobora gushaka uko byagenda kose muri islam wa banatul akhi nabakobwa b'umuvandimwe wanyu abana banyu umuvandimwe wanyu wa banatu al ukhti na bana banyu kumuvandimwe wanyu w'umugore cyangwa se babashiki banyu abo ngabo ntago byemewe ko bashobora gushakwa na gato muri islam ahangaha hari ibindi bisobanuro bigenda byinjiramo urugero bavuze umahatukum ba mama banyu mama wawe abari mama wawe na nyogokuru wawe ukomoka ku ruhande rwa mama uko bizamuka kose icyo gihe ntibishoboka hanyuma iyo bije ku mugore icyo gihe umugore ahindura inyito bitewe nuko inyito imeze niba ndu muhungu nkaba ntemerewe mama ubwo umukobwa ntemerewe se na sekuru no kuzamura nuko nguko bigenda bibarwa hanyuma wabanatukum abana banyu b'abakobwa umwana w'umukobwa hinjiramo umwana wawe umwana w'umukobwa hakinjiramo umwana w'umwana we nukuvuga ngo umwuzukuru wawe kumanuka ni nkuko nguko ubwo nituza no ku bakobwa nabo turi buze kuvuga ngo ntiyemerewe umwana we w'umuhungu ntabwo yemerewe kurongorwa n'umwana we w'umuhungu hamwe n'umwuzukuru we kumanuka uko byagenda kose ntabwo urwo ruhande rwose ruba rwemerewe Qur'ani kavuga iti akhawatukum nabashiki banyu kuri bashiki banyu ahangaha hinjiramo bashiki banyu babari bashiki banyu kwa so babari bashiki banyu kwa nyoko cyangwa se bashiki banyu kwa so na nyoko aba bose ntago bemerewe iyo tugarutse hejuru mu bana hinjiramo n'abana b'abavandimwe nubwo nyuma bari buze kuvugwa cyangwa se n'abana babo bari buze kuvugwa abo ngabo bose ntago bemerewe wa amatukum ntago mwemereye kurongora banyogosenge ahangaha hinjiramo yaba ari nyogosenge wawe cyangwa se nyogosenge wa so n'abandi bose bari muri uwo mwanya ubwo nuhindura no ku mugore nabwo uragenda ubifata gutyo kubera ko icyo gihe we araba ari base wabo ntago aba yemere kurongorwa na base wabo hanyuma yaba ari se wabo cyangwa se wabo wase gutyo uko bagenda bazamuka nabwo ntago aba abyemerewe nabyo ni isomo rirerereye rebana cyangwa se rishakirwa mu muryango wo gukingirana hanyuma ukhalatukum nanone banyoko wanyu ntibaba bemerewe ku rundi ruhande banyirarume w'umuntu ntago aba bemerewe kumushaka bityo na banyirarume nabo ntago babemerewe uko bizamuka gutyo byose biba ari sano rifatanye hanyuma wabanatul akh abakobwa b'umuvandimwe cyangwa se abavandimwe b'umuvandimwe abana b'umuvandimwe abana b'umuvandimwe ari abakobwa ku mugabo cyangwa se aba bahungu ku mugore abangaba ntago biba byemewe iyo ari umuvandimwe w'umugabo cyangwa se akaba n'umuvandimwe w'umugore ntago biba byemewe aha ni ku ruhande rujyanye n'icyitwa anasab amasano noneho iyo tugiye ku mpamvu ya kabiri ariyo sabab harimo konka ibere rimwe rabaa nibyo bita almusahara musahara ni ugushyingirana naho ku bijyanye no konka ibere rimwe icyo gihe ubwo niba umuntu yose ibere rimwe na mugenzi we n'umwana mugenzi we icyo gihe uriya mwana ni umuvandimwe wawe niba ari umukobwa ni mushiki wawe niba ari umuhungu uri umukobwa ni musaza wawe hanyuma abo yita cyangwa se amasano ye yose nk'aya twavuze hano atemerewe nawe ntago uyemerewe amasano yose twavuze ahangaha tumejeje kuvuga ku bijyanye n'amasano y'amaraso n'ubuvuke icyo gihe nawe ayo yita gutyo yose nawe ntago uyemere kubera ko nawe uri umuvandimwe we bityo abo yita abavandimwe be nibo bavandimwe bawe uwo yita se niwe so uwo yita nyina niwe nyina uwo yita se wabo niwe so wanyu uwo yita nyirarume niwe nyokorume uwo yita nyina wabo niwe nyoko wanyu n'uwo yita umwana we niwe mwana wawe nuko nguko nicyo iyi hadithi isobanuye hanyuma twaza ku gice
kindi kimpamvu icyo bita musahara bijyanye no gushyingirana ahangaha harimo umuzawuja ntago umuntu yemerewe gushyingirwa cyangwa se kurongora nyina w'umugore we cyangwa se ngo umugore yemererwe kurongorwa na se w'umugabo we nkuko nabivuze iyo tubivuze ku ruhande rw'umugabo ubwo umugore ahita abikora ikinyuranyo bitewe n'isano rye kuri urwo ruhande rwavuzwe bityo mama w'umugore wawe ntago umwemerewe ubwo umugore aracurika hanyuma umukobwa cyangwa se umwana w'umugore duhere kuri nyina w'umugore umwana w'umugore nko kuba washaka umugore yari afite umwana w'umukobwa uyu mwana we w'umukobwa ntago umwemerewe uyu mwana we w'umukobwa ntago umwemerewe n'umugabo n'umugore nawe aribuze kubicurika aramutse arongowe n'umugabo uyu mugabo yari afite umwana w'umuhungu mukuru uyu nguyu ntago abamwemerewe ni haramu kuri we ntago biba byemewe hanyuma ahangaha zawuja al-ab umugore waso icyo gihe ntago uba umwemerewe umugore waso kabone nubwo baba baratandukanye ntago uba umwemerewe ni nkuko nguko ku ruhande rw'umukobwa nawe abicurike bitewe n'isano ririmo kuvugwa hanyuma zawujal ibn naho n'umugore w'umwana wawe nawe ntago umwemerewe bityo ahangaha ku bijyanye no gushyingirana imiziro irimo ni abantu bane uwa mbere ni ise w'umugore wawe cyangwa se hanyuma umukobwa w'umugore wawe hanyuma umugore waso hanyuma nanone n'umugore w'umwana wawe abangaba ntago ubemerewe uko umugore aracurika kugira ngo amenye ayo masano atemerewe kurongorwamo ibi nibyo bitemerewe hanyuma hari ibindi byinjiramo kubera ko ubusanzwe hari umuziro wa burundu hari n'umuziro w'igihe runaka mu bijyanye no gushyingirana mu muziro wa burundu ni abangaba bavuzwe ahangaha bose hanyuma umuziro muri abangaba hiyongeraho uwo bita al-mula'ana ni umugore n'umugabo bashinzanyije ubusambanyi hanyuma hakabura ibimenyetso bikaba ngombwa ko barahizanya nk'uko nyagasani bivuga muri surati nur iyo bamaze kurahizanya ahangaha baratandukanywa burundu ntibashobora kuzongera kubana kubera ko haba habayeho icyitwa al-mula'ana ukuvumana n'indahiro zo kuvumana icyo gihe bategereza iteka ry'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala hanyuma kuri ya miziro y'igihe runaka ni cya gihe haba hari umuziro ariko ushobora kuvaho mu gihe runaka urugero nk'umugore na murumuna we cyangwa se abavandimwe umugore na mukuru we icyo gihe uyu mukuru we ubumuzirijwe kubera ko ufite murumuna we ariko uramutse mutandukanye cyangwa se apfuye icyo gihe ntacyo biba bitwaye ngira ngo turabizi ko Uthman ibn Affan radiyallahu anhu yarongoye abakobwa babiri ntumwe y'Imana umwe agapfa agashyingirwa undi ni nk'uko nguko umukobwa na nyina wabo ntago byemewe cyangwa se umukobwa na nyirasenge ntago byemewe ko ubahuriza hamwe mu rugo rumwe ariko umwe aramutsapfuye cyangwa se akaba impamvu zo gutandukana undi ababyemerewe ni nk'uko nguko n'abandi bagore bafite abagabo babo nabo ntago ubemerewe n'izindi mpamvu nk'izo ngizo ziba zihari mu gihe runaka zishobora kugenda mu kindi gihe no kuba umuntu urugero yaba afite abagore bane abandi bagore bose basigaye ntago ababemerewe keretse aramutse akuye umwe mu bagore be hanyuma hakaboneka umwanya wo gushyiramo undi ni nk'uko nguko ku bijyanye n'amasano y'igihe runaka ibyo akaba ari byo byavugwa mu ncamake ku bijyanye n'amasano wallahu a'lam umwanditsi rahimahullah aravuga ati alhadithu alkhamis walarba'un hadithi ya 45 an jabir radiyallahu anhu annahu sami'a an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam 'ama al-fath wa huwa bi makkah yaqulu bivuye kwa jabir ibn abdillah radiyallahu anhu avuga ko yumviye intumwa y'imana muhammad sallallahu alayhi wa sallam kumwaka bafunguyemo makkah akabyumva bari mu mujyi wa makkah intumwa y'imana irimo ivuga iti aya ni amagambo twavuze ashimangira ibyavuzwe kandi agakuraho no gushidikanya uko ariko kose gushobora kugaragara mu mvugo nk'iyo ngiyo ati numvise intumwa y'imana muhammad sallallahu alayhi wa sallam ivuga iti inna allaha wa rasulahu harrama bay'a al-khamri wal-maytati wal-khinziri wal-asnam mukuri imana n'intumwa yayo baziririje gucuruza inzoga kugurisha inzoga ubwo bijyana no kuyigura wal-mayta na n'imirambo ibyipfushije imirambo yaba ari y'abantu cyangwa si inyamaswa ubwo bijyana no kuyigura no kuyigurisha wali khinzir n'ingurube zaba nzima cyangwa se zipfuye kuzigura no kuzigurisha wali asnam n'ibibumbano bisengwa mu mwanya w'imana
ibibumbano bisengwa mwanya w'Imana. Ahangaha ku bibumbano niyo cyaba kidasengwa, niyo cyaba kidasengwa. Ibishusho muri bya bishushanyo bya bikorwa bitango ni ibikorwa by'ubugeni, byaba ari urugero intare cyangwa se umuntu cyangwa se inyoni n'ikindi muri ibyo ngibyo. Ibi ngibi kirazira muri Islam, ni haramu kugicuruza, ni haramu muri Islam kugicuruza, ni na haramu muri Islam kukigura, ni na haramu muri Islam kukigura, bityo ni na haramu muri Islam kugitaka. Ntago gitakwa muri Islam, nta nubwo umuntu ikingi cyakora ubucuruzi bwe, nta nubwo uyu ari umwuga wemewe muri Islam, nawo ni umwuga wa haramu bitemewe muri Islam, ko umuyisilamu aba umunyabugeni ucunga inyamaswa cyangwa se n'ibindi bintu muri bya biremwa bigira ubuzima. Ariko aramutse ari umunyabugeni ushushanya ibiti, ushushanya inyanja, ushushanya ibirere, ushushanya ubusitani n'utundi tuntu dushimishije ariko tutarimo ibinyabuzima, ahangaha ntacyo biba bitwaye kubera ko arabyemerewe. Naho iyo hajemo ibinyabuzima, ibi biba ari haram, byinjira no mu muryango wo gufotora amafoto ako ari haram. Ariko amabumbano cyangwa se ay'ibibumbano n'ibifite umubiri ufatika nko kuba byacungwa mu giti cyangwa mu ibuye cyangwa mu ibumba cyangwa mu kindi kintu icyo ari cyo cyose, ibi biba haram kurushaho. Aha ndagira ngo mvuge ko iyo nyagasani aziririje ikintu abaziririje no kucyungukamo, iyo nyagasani aziririje ikintu abaziririje no kucyungukamo, iyo habujijwe ibi bintu, iyo habujijwe ibi bintu, icyo gihe haba habujijwe no kuba umuntu yajya urugero kujya kubyungukamo mu bundi buryo. Urugero nko kujya kubirarira ni urugero. Muri Islam ntago byemeye ko umuntu ajya gufata wenda urugero akazi ko kujya arinda inzoga, muri Islam ni haram. Kuko kubyunguka iyo byasizirijwe no kubyungukamo no kubikuramo izindi nyungu muri Islam biba bizirijwe. Niba uwisilamu bwazirije ibyo bikorwa by'ubunyabugeni, biba binazirije ko umuntu abyigisha n'urugero, cyangwa se umuntu abanazirijwe nanone kuba wenda yabikorera uburanga nko kubirangira ababigura n'ibintu nk'ibyo ngibyo, icyo gihe ibyo byose biba ari haramu, kubera yuko izo nyungu zose ziba ari inyungu zikomoka muri haramu. Icyo gihe nazo ziba ari haramu, ziba ari ikizira ku muyisilamu ko izo nyungu azifata. Faqila ya Rasulullah, intumwa y'Imana imajije kuvuga iryo jambo, umuntu yarabajije aravuga ati yewe ntumwa y'Imana, ara'ayita shuhuma al-mayyita, ese urabona ute amavuta n'ibinure bikomoka mu byipfishije? Fa innahu yutla biha sufun, kubera ko ibyo binure nayo mavuta akomoka muri ibyo byipfishije yifashishwa mu gusiga amato, kubera ko ubusanzwe amato akorwa mu giti, n'igiti iyo gihuye n'amazi ubusanzwe kiramungwa kikanabora. Ariko amavuta, urugero nk'amavuta y'intare n'andi mavuta runaka akomoka mu nyamaswa, ayo mavuta iyo asizweho ntago yangirika, ntago yangirika. Aravuga ati wayudahanu biha aljulud, ayo mavuta anifashishwa mu kubamba impu, iyo impu zirimo gutunganywa kugira ngo zogoshwe zinamere neza zorohe zibashe gukorwamo, yaba ari imikandara cyangwa se inkweto n'ibindi n'imyenda, icyo gihe bazisiga muri ari amavuta. Nibyo avuga hano ngo yudahanu biha aljulud, zikanasigwa n'impu. Yewe n'umubiri w'umuntu nawo ashobora kwisiga ayo mavuta agira ngo ayikize umwera n'ibindi. Aravuga ati wayustasbihu biha nas, kandi n'abantu bakayakoresha mu kuyacanisha mu matara. Ese ibyo bintu ko bikoreshwa gutyo urayibona gute? Kandi kugira ngo biboneke nuko bigomba kuba byaguzwe. Ntago wajye gusiga ubwato ayo mavuta kimwe muri bibiri, ujye kwica iyo nyamaswa uyikamuremo ayo mavuta, cyangwa se ujye kuyagura kuwa bikoze. Intumwa y'Imana yavuga ati la huwa haram, oya nabyo ni ikizira, ntago byemewe. Izo mpamvu nibyo ngibyo byifashishwa, ntago byemewe kubera ko Uwiteka hari ibindi yashyizemo ingurane y'ibyo ngibyo. Nyagasani ntago ajya aziririza ikintu uretse ko atanga ingurane yacyo, iyo ngiyo cyangwa se icyo kikaba ari n'umwihariko n'ubwiza bw'ubudasa buri mu mategeko y'idini ya Islam. Ntago uw'Isilamu bwigeze buziririza ikintu ngo bufunge umuryango budatanze ingurane y'icyo kintu. Niyo mpamvu usanga urugero inzoga ziba ari haramu ariko ibindi byo kunywa bikaba ari halali, ugasanga ubusambanyi ni haramu ariko ugasanga gushaka ni halali, ugasanga riba ni haramu ariko ugasanga ubucuruzi bundi ni halali, ugasanga kubeshya ari halali ariko kuvuga ukuri bikaba ari haramu, kuvuga ukuri bikaba ari halali. Ni nk'uko nguko buri cyo nyagasani abujije azana ingurane yacyo mu mwanya wacyo, kugira ngo wa wundi ugikeneye cyangwa se ufite ibyo akeneye muri biriya abafite indi ngurane.
ubwo ni ubudasa n'ubwiza budafitwe n'iryo ari ryo ryose mu mategeko mu idini ya Isilamu. Hanyuma intumwa y'Imana yabwiye la huwa haram, ibyo ni ikizira. Ababikeneye muri ibyo byose byavuzwe bashake ubundi buryo bifashisha kandi burahari, ariko kwifashisha buriya bwa haramu nko kuvuga ngo akazi karabuze agasigaye, urugero nako gukora mu nganda z'inzoga cyangwa se nako kujya kurinda ibigirwamana cyangwa se nako ubugeni n'ibindi nk'ibyo ngibyo, nibyo bisigaye birimo amafaranga n'ibindi mu bikorwa by'urukoza soni byo gukina amafilimi n'ibiki. Ati akazi karashize ariko aho gasigaye ni ugukina amafilimi, ahangaha ni haramu, kirazira, ntago umuyisilamu abereyeho kugurisha idini ye ngo abone amaramuko y'isi idashinga atazi n'igihe azayimaraho. Ntago umuntu ashinzwe kugurisha imperuka ye kugira ngo abone isi y'uyu munsi cyangwa se ngo ariganye kugira ngo abashe kuramuka ku munsi wa none. Ntago abayisilamu ari bampemuke ndamuke, ahubwo umuyisilamu aharanira kuba inyangamugayo no kurya ibizuruye no kubaho mu buzima ishimishamo Uwiteka kurusha kuba yabirengaho. Hanyuma n'urupfu, n'urupfu kumwemera mana ni rwiza kurusha kuba kwigomeka ku mategeko w'Iteka Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam inda dhalika, aho ngaho intumwa y'Imana nibwo yasivuga iti qatala Allah al-yahud, nyagasani yavumye abayahudi, nyagasani yavumye abayahudi. Inna Allah harrama alayhim ash-shuhuma, nyagasani yabaziririje kurya ibinure, nyagasani yabaziririje kurya ibinure. Fa'ajmaluhu thumma ba'uhu fa'akalu thamanah, barangije barabyumutsa barabifata barabikamura barabiyengesha. Thumma ba'uhu, barangije bagurisha ya mavuta bayengesheje muri bya binure bazirijwe n'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala. Fa'akalu thamanah, barangije barya ikiguzi cyangwa se imitungo bakuye muri bwa bucuruzi bwa haramu bazirijwe. Nyagasani yakuziririje ikinure, icyo gihe akuziririje, niba akuziririje kukirya, icyo gihe akuziririje no kukigurisha undi ngo akirye, akuziririje no kukigurisha undi ngo akirye, anakuziririje kuba wakigurisha ngo ukuremo amafaranga uyarye. Ni nk'uko nguko twabivuze no ku nzoga no ku masanamu no ku ngurube no kubyipfishije n'ibindi byose byazirijwe gucuruzwa muri Islam. Urugero nk'imbwa, kugurisha imbwa, icyo gihe ubuzirijwe kuyigurisha, ubunaziririjwe no kurya umutungo wavuye muri bwa bucuruzi bw'imbwa cyangwa se gufungura kampani y'imbwa cyangwa kuzegeranya n'ibindi nk'ibyo ngibyo. Ibyo byose muri bya bindi bifitanye isano n'ubucuruzi bwazo, icyo gihe ubuzirijwe. N'icyo wavana muri bwa bucuruzi buzirijwe nacyo ubukizirijwe, ntago wemere kukirya. Wallahu ta'ala a'lam. Hadith yakiriwe na Bukhari na Muslim. Umwanditsi rahimahullah aravuga ati alhadithu as-sadis wal-arba'un, hadithi ya mirongo ine na gatandatu. An abi burdata an abihi abi musa al-ash'ari radiyallahu anhu anna an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallama ba'athahu ila al-yaman fas'alahu an ashribatin tusna' biha. Hadithi yavuye kwa abi burda. Uyu abi burda ni umuhungu wa abi musa al-ash'ari. Uyu abi musa al-ash'ari ni mu basahaba b'intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama, bazwi cyane kandi binararibonye kandi bari bafite ubugenge, bazi ibikorwa by'ubucamanza n'ubuhanga mu gukemura impaka kurusha abandi mu basahaba, ku buryo yabarwaga mu basahaba bane kurusha abandi bari abahanga mu gukemura impaka, aribo Umar ibn al-Khattab, Ali ibn Abi Talib na Abu Musa al-Ash'ari na Zayd ibn Thabit, abani wa sahaba bane bari bazi gukemura impaka kurusha abandi. Uyu Abu Musa al-Ash'ari ni mubakiriye hadithi nyinshi kurusha abandi, no mubamenyi bakomeye, mubamenyi b'abasahaba b'intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, no mubasomyi ba Qur'ani mu buryo budasanzwe, by'umwihariko ku ijwi rye ryari ridasanzwe, kugeza ubwo intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallama yamubwiye ati laqad utita mizmala min mazamil ali daud, mukuri wahawe imyirongi n'uburyohe bw'amajwi muri ya myirongi n'uburyohe bw'amajwi byari byarahawe abantu bene Dawidi n'abantu bo muryango wa Dawidi na Dawidi ubwe. Binavugwa ko Dawidi yari umusomyi mwiza cyane wa Tawurati, iyo yasomaga Tawurati kugeza ubwo hari riwaya zigaragaza utapfa kwemeza ukuri kwazo, ariko zigaragaza ko yasomaga n'inyoni mu kirere zigahagarara n'amasamaki mu nyanja akarekera koga kugira ngo yumve ijwi ryiza rya Dawidi hamwe n'umuryango we, bari bafite ijwi ryiza cyane mu gusoma Qur'an, mu gusoma Tawrat. Na Abu Musa al-Ash'ari intumwa y'Imana iti wahawe imwe mu myirongi n'iryoshya amajwi byari byarahawe Dawudi n'abantu be.
uyu Abu Musa yayoboye henshi hatandukanye, muriho intumwa y'Imana yamwohereje muri Yemen mu ntara za Adani na za Zubaydi. Tusaba Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala ko abari muri ibyo bice abagarura umutekano kandi akabaha no kwishyira bakizana. Hanyuma nanone ku gihe cya Umar ibn al-Khattab, Umar yamwohereje muri Hims, muri Busra, muri Iraq. Hanyuma no mu gihe nanone cya Uthman ibn Affan, nawe yamwohereje kuba umuyobozi muri Kufa naho ni muri Iraq, bigaragaza ubushobozi n'ubuhanga bwe yari afite. Hanyuma aza kwitaba Imana mu myaka itandukanye ho n'abamenyi, niba ari 52 cyangwa 51 cyangwa 49, nibwo yaje kwitaba Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala. Abu Musa al-Ash'ari afite byinshi ntago twabivuga ahangaha, ariko ibyo ni bike mu mateka ye no mu Buyisilamu bwe no mu bumenyi bwe. Hanyuma aravuga ati, Abu Burda avuga ko intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yohereje Abu Musa al-Ash'ari muri Yemeni. Hanyuma Abu Musa abaza intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam an ashribatin tusna biha, kuri bimwe mu binyobwa byakorerwaga muri ako gace aho yari ari. Intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, intumwa y'Imana yavuga iti, mahi ibyo binyobwa ni ibihe, kugira ngo menye ibyo ari byo, menye uko nkusubiza. Aravuga ati, al-bit'u wal-mizru, ati ni ikinyobwa cyitwa albit'u, ni ikinyobwa cyitwa almizru. Faqila li Abi Burda, Abi Burda arabazwa ngo iyo albit'u uvuze yabajijwe intumwa y'Imana yari iyihe? Niyo ngiyo almizru yabajijwe intumwa y'Imana ni iyihe? Aravuga ati, albit'u, iyo albit'u nabidhu al-asal, ni inzoga yabaga ikozwe mu buki. Ni inzoga, ni ikinyobwa gisindisha ariko cyabaga gikozwe mu buki. Hanyuma iyi almizu yabaga ari nabidu sha'ir, cyabaga ari ikinyobwa cyabaga gikozwe mu ngano. Ikinyobwa cyabaga gikozwe mu ngano ariko gisindisha. Intumwa y'Imana yaravuga iti, qala la kullu muskirin haram. Intumwa y'Imana yaramubwira iti, ibyo ngibyo ni haramu, buri gisindisha cyose ni haramu. Bityo babandi banywa ibinyobwa bitandukanye, bamwe bakabyita amazina atandukanye, yaba ari ababyita amazina atandukanye, yaba ari ameza cyangwa se amabi, yaba ari ayo kuburabuza cyangwa se kujijisha, yaba ari ayitirirwa ibyo binyobwa cyangwa se atabyitirirwa, icy'ingenzi, kullu muskirin haram, buri gisindisha ni haramu. Muri izi qawaid cyangwa se muri aya magambo magari intumwa y'Imana yagiye ivuga mu kuranga ibinyobwa, muri yo harimo, ma askara qaliluhu fakathiruhu haram, ikizasindisha ari gitoya ari gikeya ni cyinshi, ari cyinshi afwan ni gice cyacyo ni haram. Urugero, uramutse ufite ikinyobwa runaka, icyo kinyobwa uramutse unyweye igikombe ntacyo waba, ariko uramutse unyweye urugero amaritiro 3 yacyo wasinda, icyo gihe no kunywa intama imwe muri icyo kinyobwa biba ari haram. Ni nk'inzoga, inzoga kugira ngo igusindishe hari ikigereranyo runaka ugomba kuba wanyweye kugira ngo utangire gusinda bitewe n'umubiri wawe n'imbaraga zawe. Icyo kigereranyo no kutakigezaho nabyo ni haramu, no kunywa gatonyanga muri icyo kinyobwa cya haramu nabyo biba ari haramu. Bityo buri gisindisha cyaba ari cyinshi n'igito cyacyo n'igice cyacyo kiba ari haramu. Nanone mu yindi riwaya ya Muslim, intumwa y'Imana ikavuga iti, kullu ma askara an as-salati fa huwa haram, buri cyari cyo cyose gisindisha umuntu mu isengesho rye kikari mwibagiza cyangwa se kikamuvangira mu magambo y'isengesho, fa huwa haram, icyo cyose ni haramu, ntago cyemewe ko umuntu akinywa n'umuyisilamu akinywa. Bityo umuyisilamu arya ibya halali, akanywa ibya halali, akirinda ibisindisha, kubera ko ubwenge ni impano, n'indagizo yahawe n'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala agomba kurinda. Ntago agomba kwitwaza ngo iyi si inzoga cyangwa se si ikinyobwa cyangwa se iki ni ikihumekwa ntago ari ikinyobwa cyangwa se iki ni ikiribwa ntago ari ikinyobwa. Ikingenzi ni uko gisindisha, iyo gisindishije muri Islam kiba kibaye haram. N'inzoga yiswe khamru kubera ko ifunga ubwonko, ifunga ubwonko, buri icyo ari cyo cyose rero kiyobya ubwenge, kikabukura kuri kamere yabwo, kikabugabanyiriza ugutekereza no kwakira no kumva no kumvira, icyo cyose kiba ari haramu, ntago umuyisilamu yemereye kukinywa, n'ukinyweye abakoze icyaha mu byaha bikomeye. Hadithi yakiriwe na Bukhari na Muslim. Hanyuma umwanditsi rahimahullah aravuga ati, al-hadithu as-sabi'u al-arba'un, hadithi ya 47, an miqdamin ibn ma'adi kariba radiyallahu anhu, bivuye kwa Miqdam ibn Ma'adi Kariba
imana imwishimire uyu no mu bwoko bw'abakindi aravuga ati sami'tu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yaqul numvishe intumwa imana muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ivuga igira iti uyu numwe masaba b'intumwa imana muhammadin sallallahu alayhi wa sallam bivugwa ko yakiriye hadithi zigera kuri 40 kuva ku ntumwa imana muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ari no mu basahaba barambye cyane kuko yabayeho kugeza mu mwaka wa 87 hanyuma apfa afite imyaka 91 imana imugirire impuhwe kandi imwakire mu basahaba imushyire mu yishime kandi nawe wishimiye Allah subhanahu wa ta'ala aravuga ati ma mala adamiyyun wi'aan sharra min batnihi ntago mwene Adamu yigeze yuzuza igipfunyika kibi kuruta inzu ye inda yafanye ntago mwene Adamu yigeze agira igipfunyika kibi yuzuza kiruta inda ye inda ni igipfunyika gipfunyika ibiryo kikanakubikira ibiribuze gutunga umubiri ibi bipfunyika n'ibindi nk'ibi bibikwamo imitungo cyangwa se ibigira akamaro ibyinshi muri byo biba ari bibi ibyinshi muri byo biba ari bibi ariko ikibi kuruta ibindi ni inda y'umuntu iyo umuntu inda ye ayujuje aba akoze ikosa na aba anangije kandi binagira n'ingaruka mbi ni nayo mpamvu iki cyitwa igipfunyika mu bipfunyika bibi bityo umuyisilamu ntago iyo arya aba haranira gusa kuzuza inda nta nubwo iyo agiye gushaka ibyarya ashaka ibyuzura inda ye ahubwo agomba gukurikira amabwiriza n'amategeko y'ubuyisilamu mu bijyanye n'imirire ahangaha hadithi iravuga iti bihasbi ibn adam akalatun yuqimna sulbah bihagije mwene adamu ibiryo runaka n'amatongi runaka ari buze kumufasha gukomera gusa umubiri ntago kurya ari ukugira ngo umuntu abyibuhe abantu baharanire kuzamura ibiro no kubigaba kuzamura ibiro n'ibindi nk'ibyo ngibyo cyangwa se kugira imbaraga nyinshi baharanire no kurya byinshi no kurushanwa kurya iyi ni imikino isuzuguritse muri islamu n'imikino idakwiye itanahwitse itanakwiye n'uwari wese mu nyangamugayo za kisilamu keretse babandi batari muri abo ngabo twavuze ntibari mu bemeramana beza nta nubwo bari no mu nyangamugayo nta nubwo bari no mu ndorerwamo nziza za kisilamu babandi barushanwa n'abandi mu kurya ntabwo kurya ari umukino nta nubwo kurya ari igikorwa cyo abantu barushanirizwamo ahubwo intumwa y'Imana yaravuga iti bihasbi ibn adam mwene adam ahagijwe n'amatongi runaka amuha ubuzima bwe gukomeza no gukomera k'umubiri we kugira ngo bimufashe kujya mu zindi gahunda zo kugandukira imana na gahunda zo kubaka ubuzima bwe na kubaka cyangwa se gukorera ibyo asabwa gukorera muri bya bindi ategetswe cyangwa se yemerewe fa in kana la mahala ariko nibiba nta bundi buryo uyu muntu akeneye kurya ni igisambo n'urugero cyangwa se ahuye n'ibiryo akunze cyane afitiye ubushake bwo kubirya cyangwa amaze igihe atarya aravuga ati niba nta bundi buryo agomba kurya kandi akarya ibirenze y'amatongi runaka amufasha gukomera gusa fathuluthu li ta'amihi kimwe cya gatatu ajye akigenera ibiryo bye kimwe cya gatatu ajye akigenera ibiryo bye wa thuluthu li sharabihi na kimwe cya gatatu akigenere ibyo kunywa bye wa thuluthu li nafasihi hanyuma kindi kimwe cya gatatu akigenere umwuka we wo guhumeka umuyisilamu muyindi hadithi intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam iravuga ati al-muslim ya'kul min wi'a'in umuyisilamu arya arira mu ibondo rimwe umuyisilamu arira mu ibondo rimwe wal kafir ya'kul min sab'ati am'a naho umuhakanyi utemera imana arira mu mabondo arindwi ahangaha bamenyi bagatandukana amabondo arindwi n'ibondo rimwe bakagaragaza ko umuyisilamu kurya aba agambiriye gukomeza umubiri kugira ngo bashe kugira ibindi akora naho umuhakanyi we arya kugira ngo yuzuze inda ntatoranye hagati ya halali na haramu ntatoranye ibyarya n'ibyo atarya hanyuma n'umugambi wo kurya ukaba ari mubi kubera ko ari umuhakanyi kubera ko iyo arya we ntago arya avuga ngo ajye gushimisha imana ahubwo ashobora no kurya kugira ngo ajye kubangamira amategeko n'amabwiriza y'imana cyangwa se ajye gusenya iby'abandi bubatse kubera ko nta kwemera imana afite bityo kurya ntago ari umuco mwiza kurya ugahaga ukuzuza inda ukagera ubwo ugwa ivutu bamwe bagakenerwa no gucishwa mu misoto n'ibindi nk'ibyo ngibyo kugira ngo boroherezwe abandi bakakenera no kwihaga n'ibindi nk'ibyo bitewe n'ibyo bariye ibi ntago bikwiye ku muyisilamu intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama iyo yaryaga ibiryo bikeya intumwa y'Imana hari igihe yamaraga Aisha radiyallahu anha aravuga ati
وإن كان ليمر من بيت رسول الله صلى الله عليه وسلم شهر وشهران وثلاثة أتهاجه أكوزي أميزة نامزة ولم يوقد نار في بيت رسول الله صلى الله عليه وسلم أموتسي كانوا سمري رتراتشان ومرغور قدن إيمان محمد صلى الله عليه وسلم برمو وزبتي نغبقه متمري جيه arabugati twabagaho tubeshejweho nitende namazi mu bihe nk'ibyo ngibyo ese ntituzi hadithi n'umwe imana muhammad hadithi iva kuri aisha radiyallahu anha aho umugore yaje ari kumwe n'umwana wonswa aje gusaba icyo yabona cyaramira we n'umwana we mu rugo rwe n'umwe imana muhammad sallallahu alayhi wasallam aisha radiyallahu anha yinjira mu nzu ashakisha inzu yose abura ikintu na kimwe cyo kurya usibye gusa itende rimwe gusa urubuto rumwe rw'itende usibye gusa intete imwe gusa y'itende arangije arayizana arayibaha urwo ni urugo rw'intumwa imana muhammad sallallahu alayhi wasallam intumwa imana yajyaga ihambira ibuye kunda yayo kubera inzara umunsi umwe intumwa imana yigeze gusohoka mu masaha y'izuba rikaze igeze hanze igenda ihura na Abu Bakar radiyallahu anhu aramubaza ati ni iki kigusohoye amasaha aramubwira ati ya rasulullah ni inzara isohoye mu nzu amasaha barakomeza baragenda bahura na Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu aramubaza ati usohoye ni iki aravuga ati ni inzara intumwa imana yavuga ati se mukeka ko twese hari wasohotse usibye ko yasohoye n'inzara intumwa imana yarasonzaga igasohoka ikagenda ishakisha ikora impamvu kugira ngo ibone ikirya baragiye bagera ku rugo rwa Abi Talha hanyuma bahageze basanga Abu Talha yagiye mu mirima ye ariko umugore we abaha uburenganzira bwo kwinjira amutumaho Abi Talha bazanira umushogwe witende bararisangira arangije abaha amata arangije abokereza agashashi barangije barakarya barimo bakarya intumwa imana sallallahu alayhi wasallama irabareba n'uburyo barimo kuryana ubushake irabwita thumma latus'alunna yawma idhin 'anil na'im hanyuma icyo gihe muzabazwa n'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala kuri izi ngabire z'Uwiteka murimo murya urya wese azirikane ko azabazwa n'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala ibyo arimo arya hanyuma yibaze ngo nimbazwa nzasubizwa ko nabiriye gute nabiriye kubera iki nariye ibiki nabiriye gute nabiriye kubera iki nariye ibiki ibibazo bitatu ugomba kubishyira imbere yawe igihe cyose ugiye kurya wariye ute urimo urarya ibingana iki wabiririye iki kubera iki urimo kubirya urimo urabirya ngo ujye gukomeza isi ujye no kubaka isi n'ibindi bifite akamaro cyangwa urimo urabirya ngo ujye kubangama cyangwa gusambana n'ibindi nk'ibyo ngibyo hanyuma wabikuyeho ibyo ngibyo urimo kurya ibyo uri kurya ni ibiki wabikuye hagana hehe wabikuye mu wuhe mutungo kurya ibiziruye no kurya neza biri mu mpamvu zegereza umuntu kugandukira Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala no kurya ibibonetse byose akera nakirabura agatukura nakadatukura ibyo ngibyo ntago ari umuco w'abayisilamu abayisilamu bagomba kugena uburyo barya kubera ko uko urushaho guhaga niko urushaho kujya kure y'Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala byaba ari mu bunebwe mu kugandukira Uwiteka cyangwa se kwibagirwa abashonje no kwibagirwa imbabare n'ibindi nk'ibyo ngibyo ibi byose bituruka mu guhaga no kwijuta no kurenza urugero mu kurya hanyuma n'indwara nyinshi z'umubiri 70% abamenyi abahaganga bagaragaza ko zikomoka mu byo turya hafi 70% cyangwa se kurenza bikomoka mu byo turya turamutse tugenye neza ibyo turya ntago twaba dufite ibibazo ni nayo mpamvu bamwe mu bavuga amagambo y'ubuhanga mu buganga barakubwira ngo indwara ya diabete barakubwira ngo nushaka kumenya umuti wa diabete baravuga ngo hina akaboko wohereza akaguru hina akaboko mu kurya wohereza akaguru mu gukora siporo no kugenda no gushyushya umubiri iyo ngiyo ni wo muti umuyisilamu rero arya ibiringaniye akarya ibifite akamaro akarya ku mugambi mwiza kugira ngo abashe kuba umugaragu mwiza ushimishije Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala dusaba Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala ko yadushyira mu bagaragu be kandi akadushyira mu bagandukira Imana beza no muri babandi bafite ugutinya Imana no gushishoza mu byo bakora byose rawahu imam ahmad hadithi yakirana imam ahmad wa tirmidhi na tirmidhi wa nasa'i na nasa'i wa ibn majah wa qala tirmidhi hadithun hasan hanyuma tirmidhi rahimahullah aravuga ati hadithi ni hadithi nziza muri za hadithi twabonye ko zemerewe gukoreshwa dusaba Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala ko yadushyira mu bagandukira Imana beza babandi bakora kandi bakanaharanira gushimisha Imana kurusha ikindi cyari cyo cyose wa akhir dawana alhamdulillahi rabbil alamin subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa أنت نستغفرك ونتوب إليك